ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kukwifuriza ikaze wowe wahisemo Kigali News. Amakuru mabi cyane aramutse avugwa na makuru ateye agahinda na makuru yashavuje imitima ya benshi, aho inkuru mbi cyane yongeye kumvikana mu karere ka Kayonza. Umugabo afashe umwanzuro wo gufata umuhoro yica umugore we amwicana n'abana be batatu. Ibi bintu byarenze ibyo umuntu abasha kuvuga ndetse agahinda kishe benshi. Umuntu wese uri kubyumva no kubitekereza ari kumva ari ibintu bidasanzwe. Iyi nkuru ibabaje gutya yateye benshi agahinda ndetse ishavuza imitima y'abatari bakeya, ndetse natwe turi kuvuga aya makuru uri kumva ko imbaraga ari nkeya kubera iby'iyi nkuru. Nakubwiye ngo iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, niba utarakora subscribe uri mu bacika ngo cyane bikomeye. Wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho n'akazogera kaza ukagakandaho, kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe mu biganiro byiza tudahima gutegura ndetse no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka tugaruke nyuma y'akaruhuko gatoya tuze tukuramburire iby'amakuru yababaje abatari bake. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ry'amakuru yizewe. Inkuru mbi cyane incamugongo iteye ubwoba yongeye kumvikana mu karere ka Kayonza, aho umugabo yishe umugore we akamwicana n'abana batatu, akamwica urupfu rw'urubozo ndetse akabahemukira cyane. Yarangiza agasiga intumbi eshatu zose zigaramyaho umugabo akirukanka agatoroka. Iyi nkuru yababaje cyane abatari bakeya ndetse igahogoza ababimenye ndetse abaziranye n'aba ngaba intimba kabari yose n'amarira adasanzwe. Bemeza yuko ibi bintu uyu mugabo yakoze ari icyaha kibi cyane, ndetse ubuyobozi bukwiye kubyitondera no kubireba. Inzego z'umutekano mu karere ka Kayonza ni mu murenge wa Kabare ziri gushakisha bukware cyangwa se guhiga bukware umugabo uri mu kigero cy'imyaka 40 wishe umugore we n'abana be batatu agahita atoroka ndetse akagenda nka nyomberi. Uyu mugabo yishe aba mu muryango we mu ijoro ryo kuwa gatatu mu mudugudu wa Mubuga mu kagari ka Gitara. Ni ukuvuga ngo abi byose byabereye mu murenge wa Kabare ni mu karere ka Kayonza. Iyi nkuru yariye imitima ya benshi, abandi bakikanga bakibaza icyabaye muri aka karere. Yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabare Gatanazironje. Yabwiye itangazamakuru ko koko uyu mugabo ari gushakishwa nyuma yo kwica abantu bane bari bagize umuryango we, yarangiza agahita atoroka akirukanka. Uyu mugabo cyangwa se uyu munyamabanga nshingwabikorwa yabitangaje mu magambo ye agira ati: "Ni umugabo uri mu kigero cy'imyaka 40 arakekwaho kwica abantu bo mu muryango we barimo umugore we n'abana babo batatu, barimo uwari umwana mukuru wari ufite imyaka 12, uwari ufite imyaka 10 ndetse n'undi wari ufite imyaka 2. Uyu mugabo w'umugome w'inyamaswa mbi cyane yabishe akoresheje umuhoro, aho bose yagiye abatema mu mutwe ndetse akabatema ijosi n'amaboko, arangije ahita yirukanka aratoroka. Umuyobozi w'uyu murenge cyangwa se Gitifu Gatanazi yakomeje avuga yuko babimenye mu gitondo cya kare, ni ukuvuga ngo mu gitondo cy'ejo hashize, nyuma yo kubona nta muntu n'umwe wo muri urwo rugo ukoma. Bajya kureba basanga abantu bose bapfuye. Yavuze ko aho bari batuye bari bahamaze amezi 8, iyo nzu bakaba barayihawe na nyirabukwe w'umugabo, aho ngo bari baturutse mu murenge wa Kibungo mu kagari ka Mahango mu mudugudu wa Gisaka. Uyu muyobozi yavuze ko uyu mugabo yahise atoroka ku buryo batari bamenya icyo yabiciye, kuko ngo bari basanzwe babanye neza nk'uko byemezwa n'abaturanyi. Imirambo yaba bishwe yahise ijyanwa ku bitaro bya Rwinkwavu kugira ngo ijye gukorerwa isuzuma, mu gihe uyu mugabo agihigwa bukware kugira ngo nafatwa aze aryozwe iby'aya marorerwa yasize akoze mu rugo rwe.
usibye kuba ubuyobozi bwababajwe n'aya makuru ndetse bugatungurwa cyane no gutangaza iyi nkuru ibabaje. Abaturage bari baturanye n'iyi miryango nabo bari bafite intimba idasanzwe, bemeza yuko ngo uyu muryango wari usanzwe ubanye neza cyane ngo ku buryo abantu benshi babafatiragaho icyitegererezo. Usibye ibi kandi ngo uyu mugabo ngo yarasanzwe yemeza ko ari umukirisitu, ariko bikaba byatunguranye ukuntu ibi byabaye. Nubwo kandi abaturage ndetse n'ubuyobozi bakomeza bemeza yuko uyu mugabo ari ukekwa bwa mbere ndetse akaba ari guhigishwa uruhindu kugira ngo atabwe muri yombi, impamvu babikeka ngo nuko abandi bose bapfuye ariko uyu nguyu akaba atigeze ahaboneka, kandi nawe ngo yarasanzwe aba muri uru rugo ngo kandi atasibaga kuhaba buri munsi. Ibi byateye benshi urujijo, bivuga yuko uyu mugabo kuba yaba yakoze ibi bintu byaba ari ibintu bitababarirwa ndetse cyaba ari icyaha kibi cyane, yaba ari amahano adasanzwe. Ariko kandi bakibaza ukuntu umuntu utinyuka kwemeza ko ari umukirisitu atinyuka gutekereza gukora ibintu nk'ibi, kugeza ubwo azana umuhoro agahera ku mugore yashatse agaca umutwe, akajya ku mwana we w'imfura akayigegena, yajya ku kirondafura nacyo agakata, yemwe akagera no kuyita gabucuro nawe akamucagagura. Ibi bintu ni amarorerwa atavugika, ni inkuru y'incamugongo mu by'ukuri ndetse ni inkuru iteye agahinda. Ibi bintu kandi bije bikurikirana n'amakuru atandukanye n'ubundi yagiye yumvikana muri aka karere, yiganjemo amakuru y'urugomo rukomeye cyane. Nakubwiye ngo iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru y'incamugongo yumvikanye mu karere ka Kayonza, umugabo yishe umugore we akamwicana n'abana be batatu abacagaguye. Ariko kandi bamwe mu baturage bakomeza bavuga yuko inzego z'ubuyobozi nazo ngo zikwiriye korohereza abantu ngo mu buryo bwo gutandukana cyangwa se mu buryo bw'imitandukanire, ngo kuko ari ibintu biboneye mu kuba abantu mu gihe badashoboye kubana bahabwa uburyo bwo gutandukana aho kugira ngo bagere ubwo gufata umwanzuro wo gucagagurana. Ngo cyane yuko ibi bintu usibye kuba bisebya aka karere ngo ariko n'icyasha ndetse ngo kiba kigarutse mu gihugu. Iyi nkuru yababashe benshi igatuma igihugu cyose cyumirwa n'ibi bibereye muri aka gace. Yakomeje kugarukwaho n'abantu batandukanye bemeza yuko ibi bintu bya kinyamaswa cyangwa se ibi bikorwa nk'ibi bikwiriye kuba byajya bihanwa cyangwa se uwo bikoze agafatwa agahanirwa mu ruhame akihanangirizwa, ngo kugira ngo n'undi wabitekerezaga abyibagirwe ndetse bigahabwa umurongo. Nubwo kugeza ubu uyu mugabo atari yagaragara ngo atangaze icyaba cyamuteye uyu mutima wa kinyamaswa wo kwica abo yibarutse, ariko kandi icyo umuntu yatangaza nuko uyu mugabo ari guhigwa uko ari nk'uko nabikubwiye, mu gihe yazaramuka afashwe ndetse akazaba yahita atabwa muri yombi akajya kuryozwa iby'uru rupfu. Usibye ibi kandi iyi mirambo yaba ngaba yajyanywe ku bitaro kugira ngo ikorerwe isuzuma hamenyekane urupfu rwa nyarwo n'uwaba ari nyuma y'uru rupfu rw'aba bantu. Nkwibutse ko itegeko ryo mu Rwanda rihana ryemeza ko iyo umuntu yishe undi ku bushake yarangiza akabihamishwa cyangwa se akabyemezwa n'urukiko. Uyu mugabo cyangwa se uyu muntu wakoze ibi iyo abyemejwe n'urukiko cyangwa abihamijwe narwo, ni ukuvuga ngo ahabwa igihano cya burundu. Ibi akaba ari byo bihano bizahita bihabwa uyu mugabo mu gihe yaramuka ahamwe n'icyaha cyo kwica urw'agashinyaguro nkuru yishe abo mu muryango we. Nubwo kugeza ubu hatari hamenyekana icyatumye uyu mugabo atekereza gukora ibi bintu bidakoreka kandi bitanavugika, ariko kandi umuntu ntiyabura kwihanganisha imitima y'ababuze ababo, harimo umuryango w'uyu mugore ndetse n'izari inshuti z'uyu muryango. Ni inkuru ibabaje kandi itavugika, ariko kandi ni ibintu nyine biba byabaye. Ariko Uwiteka akomeze imitima y'abasigaye ndetse ababuze.